yafashimwe cyane mwese ndabasuhuje kandi bahaye ikaze muri aya materaniro twagize umugisha Imana yabanye natwe iki cyumweru cyose kuva ku isabato ishize kugera uyu munsi twabonye ikiganza cy'Imana izina ry'Imana rihabwe icyubahiro twagize imbogamizi zitandukanye umuvandimwe Kayitare bitewe n'igihugu arimo gukoramo umurimo aya materaniro yamusanze ari ahantu kure network aragerageza iranga biba ngombwa yuko umuvandimwe Inosa aza kumufasha ariko nawe impamvu z'ubuzima akazi bamwohereza gukora ahandi bituma adashobora gukomezanya natwe nanjye aho nagiye harimo iminsi byangoye mwarayibonye umuvandimwe Paulin arigomwa tumutunguye nawe araboneka Imana ihabwa icyubahiro urumva ko Imana yabanye natwe se sibyo kandi byari mu mugambi w'Imana kuko buri muntu wese icyo Imana yamunyujijemo cyari cyo gukiza imitima yacu izina ry'Imana rihabwe icyubahiro ni ugushima Imana rero Bibiliya ivuga ngo mu byiza no mu bibi tujye tugenza gute tujye dushima kuri twe hari ibyo tubona nk'ibibi kandi ku Mana byari byiza ndetse byari bifite n'umugambi w'ibyiza kuri twebwe Imana ibishimiye tumaze icyumweru cyose rero tuganira ku nsanganyamatsiko by'umwihariko n'ubwo y'abadivantiste ariko inareba undi muntu wese kuko kwihana ntabwo kurobanura Imana ishaka ko buri muntu wese yihana kandi Imana ikeneye ko umuntu wese yahinduka ntabwo rero bisobanuye ngo icyo byo kwihana ubwo y'abadivantiste bivuze ko abandi bo bihanye oya ntagacyushatse kuvuga ahubwo ushatse kuvuga ngo abadivantiste ko bafite umucyo mwinshi kandi bakaba bafite n'ibindi abandi badafite kuko twebwe dufite isabato dufite umwuka w'ubuhanuzi dufite n'ibindi bitandukanye ibyiryo tukagira ngo hari twageze gukiranuka niyo mpamvu utungano dukiya nyirizina buri abadivantiste kuko abandi hari ubundi butumwa nabwo bw'ibanze bubareba bwo kugira ngo bagere ku rwego nyuma yo kujya ku rwego n'ibindi bikomerezeho bref rero kuvuga yuko ibyiciro byaribaga abadivantiste ntitubeshya nako n'inyandiko dufite ivuga ariko kandi ku rundi ruhande umuntu wese kuko nzi ko rimwe na rimwe hari abagiye babinyandikira babimbwira yuko miryango abantu bateraniye haba harimo n'abatari abadivantiste ndetse n'abashyitsi bayikonekta nk'uko umuntu aba yashyize kuri social media zitandukanye ndabashimira abantu bajye basharinga amaposti yo ku magrupu atandukanye bagasharinga amateraniro ari bubere hirya no hino hari abashyitsi bikonekta kandi bakazakurikira mwese Imana ibahe umugisha twumuke byinshi ku Mana rero mu kino cy'umweru nk'uko Titi yabivuze ndamya nashitikanya yuko Imana hari icyo yakoze ku mitima yacu umuvandimwe Paulin mukicuru kiza yatwigishije twari kumara w'ijambo ry'Imana uko dukeneye kuryiga uyu munsi duhozaho kandi twiga iby'ingingo z'ibanze cyane nk'uko abakurambere bacu batubanje babigenje ndetse n'iki jambo ry'Imana ryashobora kwinjira mu mibereho yacu rwose Imana ibe umugisha kandi atekereza yuko uwakurikiye abereye maso ubugingo bwe byamufashije se sibyo twabonye muri kino cy'umweru gitambutse twabonye twigiye kuri Laodikiya twabonye ko Laodikiya irwaye kandi irwaye indwara iyo ndwara iramutse itavuwe yakwica buri muntu wese ugize itorero ry'Imana mu bihe biheruka keretse reka avuge ngo uwashaka gusama amagara ye akemera inama y'umugabo wo guhamya ukiranuka nicyo kintu cyonyine cyatuma umuntu akiza ubugingo bwe twabonye ko indwara igwese sibyo iyi ndwara twagejeje kwireba twifashishije ingero zitandukanye twabonye ko dukora imirimo myiza nima nagihakana dukora imirimo ariko idaturutse ku mutima ahubwo dushaka ku impression Imana n'abantu batureba siko twabibonye turimba indirimbo nziza ariko muzaturutse ku mutima ikizo ndirimbo zigenda ku mwako mu maso y'Imana twarebye yuko inyuma Laodikiya igaragara neza pe ariko rimwe na rimwe bitewe n'inarige bitewe n'umutima utarahindutse ibyo bintu bigasoza n'ibyiza twari twakoze imbere y'Imana bitagira agaciro mwana magambo dufite iby'inyuma byiza ariko bidafite imbaraga y'Imana ituruka ku mutima wagenje gute wabyawe ubwa kabiri uburwayi bwacu kugira ngo wenda twiyibutse kuko nzi ko hari n'abantu wenda uyu munsi bikonekse bwa nyuma bikonekse nako ku munsi wa nyuma batigeze bakurikira kugira ngo twiyibutse twabonye ko uburwayi bwacu bugaragarira ahambere mu mateka ya wa musore w'umutunzi wakoze ibyiza byose
ariko ko bitaba birimo urukundo rwo gukunda abakene ko bitaba birimo umutima wo kwitanga nk'uwaranze Kristo byasoje uriya musore Kristo icyo amusabye kimunaniye maze ijambo ry'Imana rivuga kandi ko yaje kuzarimbuka ntabwo urugendo rwakomeje urugendo rwarangiye ahantu habi uwo nuwanze inama y'umugabo wo guhama iby'inyuma rwose yari impressionant Yesu amurebye ngo yaramukunze icya kabiri uburwayi bwacu bugaragara mu mugani w'abahinzi batangiye guhinga batangira kare kare mu rucerera ariko bagiye guhembwa nimugoroba kubera inarigiye batangira kwivovotera shebuja wabahembye denari imwe nk'iyo bumvikanye na nyiri murima ariko kubera yuko mu rutima yabo hatari harahindutse bundi bushya kuko bumvaga ko bagomba kugira isumbwe hejuru y'abandi bisoza bashatse kuvuga ngo ntibagomba guhembwa kimwe n'iki n'abandi inarigiye kandi ubwoye bwacu bugaragara mu mugani w'umwana wazimiriye kwase ntabwo twasanze yuko ntabwo uriya mugani ari umugani ugendera umwana wazimiriye kure kwase ahubwo twabonye neza ko ari umugani Yesu yaciye agendere kwigisha abazimiye mu rugo rwo kwase uriya mwana ntabwo anyuzwe n'ibyiza byo kuguma kwase ahubwo yagaragaje ubwabaro agaragaza ko atigeze ahemberwa ibyakora mu magambo ibyakora byose yabikoragamije iki igihembo kugeza ubwo anaclaiming akavuga ngo ntigeze habwa n'agasekurume none umwana wagiye kwahisha ubutunzi bwa se ubusambanyi n'ibindi byose birangiye ahawe ikimasa tukabonye ko iriya nka ibyibushye kurusha izindi ishushanya urupfu rwa Kristo kandi uburwayi bwacu bugaragara mu bantu babiri bagiye gusenga umwe ari umukoresha w'ikoro undi akitwa umunyabyaha umufarisayo umukoresha w'ikoro yaragiye ari mu rusengero yikubita mu gituza aravuga ati mbabarira Mana kuko ndi umunyabyaha mu gihe umufarisayo ari gushushanya abadvantiste kuko yatangaga cyo mu icumi yasenga ku isabato yambaraga ibirebire ntiyanywaga amazi arimo imibu murabyivuga twarabibonye yari afite gahunda sinzo natwe dufite ariko umutima wagiye imbere y'Imana ntabwo yari azi yuko akeneye kuvuka ubwa kabiri yagiye imbere y'Imana aravuga ati ndagushima ko ntameze nk'aba ngaba ahubwo ndagushimira yuko nta kintu kimwe nkeneye mu magambo aravuga ati ndatunze ndatunganiwe ntacyo ngenje gute ntacyo nkeneye Umufarisayo yari arwaye cyane rwose kandi uburwayi bwacu bugaragarira nanone umugani w'igiti cy'umutini cyavumwe ko cyabeshyaga abakireba yuko inyuma rwose ari cyiza yuko gitoshye yuko kirusha ibindi biti bitari mu gihe cyo kwera yuko cyo gifite ibibabi ariko wakegera wajya kugishaka imbuto ntugenze gute ntuzibone hari abantu benshi cyane inyuma bimasika yuko ari abantu b'Imana umuntu akazabasanga bashakaho imbuto zo kwera abashakaho imbuto bamuryaho zikabagirira umumaro zikabavana mu bushonji bari bafite ariko uko umuntu ashobora kugenda begera agasangana abapagani kuruta abapagani bo hanyuma ubwo nibwo burwayi dufite uburwayi bwacu kandi bugaragara mu byo Yesu yavuze ku bafarisayo mu Matayo 23 yuko inyuma basaga neza bari barisize inyuma ariko imbere mitima yabo nubwo ibyo bakoraga byari byiza inyuma ariko imbere mitima yabo habaga ngo huzuye ubwambuzi huzuye uburozi huzuye uburwayi mwene magambo imitima yabo ntabwo yari yavutse ubwa kabiri Yesu abarebye n'ibyo byiza bakoze by'inyuma asanga nta gace bigenje gute bifite bref dusoze kadufate indi resitoration tutakoresheje ku musozi wa Sinayi Imana itanga amategeko yayo icumi ubwoko bwayo bwatoranyijwe bwabwiye Imana ngo iki baravuze ngo amategeko tuzabibahiriza cyangwa tuzabibahiriza bavuze ngo iki baravuze ngo amategeko yawe yose hatavuyemo na rimwe tuzagenza gute tuzayubahiriza ariko se bayubahirije iminsi ingahe niwe mwarasoma byafashe iminsi myinshi kugira babibahirize byarabananiye kubera iki kuko imitima yabo itari yarahindutse kuko batari baravutse bundi bushya kuko batari barahinduwe ibyaremwe bishya bumviye amategeko y'Imana by'igihe gito mu yandi hashize iminsi mike bigenza gute birabananiye batangira kwifuza batangira kwangana batangira kunegurana kugeza ubwo baneguye na Mose umuntu w'Imana n'ibindi nk'uko amateka yabo mwayasoma icyo cyateye Imana kuvuga ngo ngiye guhindura n'uwo amategeko nyavane ku bisate ahubwo nzayandike kuki ku mitima yabo kugeza ubwo ntawe uzongera kwigisha undi ngo menya Uwiteka ahubwo abantu bose bamenya Uwiteka kuva ku woroheje kugera kugenje gute kugera kukomeye hanyuma y'abandi mu by'ukuri
icyo cyose cya Lodokiya twabonye twamenye ko ari ukwirebaho asigaye tukibeshya iyo twirebye nta kidukora uretse kugenza gute kwibeshya nyamara turebye kuri Kristo turebye kuri Yesu nta muntu umwe muri twese wakwivuga neza uhari nini uhari nazamura ikiganza amagambo twarayasomye umuntu wese aramutse yirebye akireba ari hamwe n'abandi umuntu yabona ibyiza bye umuntu yabona ibyo kwirata ndetse nibyo yashimwa yego cyane rwose iyo umuntu ari hamwe n'abandi biranyoroheye ngiye kuvuga bari bagaturika bari abapadiri aho badive iri tsinda ry'ishuri ryo ku isabato uriya mubwiriza umuntu biroroshye yuko nakwivuga ibyiza kuko ndimo ndireba icyo cyose cyaraduki ariko se bite ndebye kuri Kristo nifashe ngiye na Kristo hari kiza cyanjye nabona ngiye kwigeranya na Kristo hari kiza na kimwe nabona murakoze murabona yuko nibyo umuntu wese muri twe afite nk'ibyiza iyo uri imbere ya Kristo witubona nta kiza na kimwe ufite ahubwo ubona yuko ukeneye ubuntu bw'Imana iyo niyo ndwara Lodokiya turwaye nuko twirebaho ntabwo tureba kuri Kristo umuti rero Imana yatanze twari tubonye umwe muri yo twari tubonye umuti witwa imyambaro yera tukabonye yuko ari gukenuka kwa Kristo muri kano kanya tugiye kureba indi miti ibiri twari tutarebye nimugoroba utarebye icyo cyishya nimugoroba namurarekera kujya kukireba kuri YouTube ndumva kiriho ariko ubu muri kano kanya tugiye kureba iriya miti ibiri yindi yasigaye mbere yuko tuyireba iyo twirebyeho Imana yagaragaje ikibazo biduteye tuba twibeshye kandi tumaze kwibeshya kuko twibwire ko turi beza kandi turi babi ibyo bintu bituma ya miti Imana iha Lodokiya idahinduka iyacu mu gitabo cy'Abyitoro muzingo wa gatatu amagambo manyasome ndashima Imana abantu bamaze iminsi bari gusemura ibitabo by'Abyitorero rwose Imana ibaho umugisha nabonye volume ya kabiri yarasohotse harababinyobereje ni ya mbere yari ihari kuko hari igihe ibintu biryohera umuntu mu Cyongereza rimwe na rimwe kubishyira mu Kinyarwanda bikagorana ariko hari abafite impano yo kwandika no gusemura ibitabo rwose ibitabo by'Abyitorero ni bimwe mu bitabo byiza cyane dukeneye gusoma baranditse Abyitorero umuzingo wa gatatu ku cyigisho cya 27 cyitwa Itorero rya Lodokiya page 152 ndashishikariza buri muntu wese w'umudivantiste kuzasoma kino gitabo cyitwa izi volume zose z'ibitabo byitwa ibihome by'Itorero ndashishikariza buri muntu wese nk'uko Paul amaze kwitwikisha ko tugomba kwiga Bibiliya n'umwuka w'ubuhanuzi ariko ndashishikariza buri muntu wese kuzafata igihe akazasoma umuntu arabisoma azabisome azakuramo umucyo uzamugira umumaro muri urugendo rwa Kristo iyo twirebyeho tukibeshya rero mwumve uburyo Imana itubona baranditsemo ubutumwa bw'umuhamya nyakuri busanga abantu b'Imana mu buyobe bubabaje ubwo buyobe twarabonye abo twiganye ibi byigisho mu cyumweru gitambutse ubuyobe ni iki ni uko twe twireba tukita ko turi beza kandi turi babi ubwo buyobe rero ngo nibwo bitse ubuyobe bubabaje ariko ikibabaje ni uko abo bantu babanejejwe nabwo murakurikiye icyo nicyo kibabaje kuruta ibindi ntibazi ko imiterere yabo mu byamwuka itanejeje mu maso y'iki mu maso y'Imana imiterere yacu imiterere yo kwirebaho ntabwo inejeje mu maso y'Imana iyo twirebye iyo nge namwe twirebye tukibeshya ngo tubeza kandi turi babi ibi bintu ntabwo binezeza amaso y'Imana none ibyiringiro byacu rukumbi ni ibihe niba imiterere yacu itanejeje mu maso y'Imana bitewe n'ukuntu tumeze kandi biterwa n'ukuntu twirebyeho aho kureba kuri Kristo aho kujyana na Kristo ngo tumushakeho icyo yifuza ko tumushakaho ese haba hari ibyiringiro yuko Lodokiya yakira igisubizo ni yego abantu benshi bakunda gufata ibihamya byishobora kuba kuri Lodokiya bavuga ko Lodokiya itakira ntabwo izakira muri sisiteme oya twize neza yuko ibingibi ni imibereho ni imbuto umuntu abasha kwera n'umugore we cyangwa umugabo baryamana mu cyumba akaba atagenza gute ataze ni imbuto umubyeyi wibyariye umwana akamuvamo umubyeyi abasha kuzera uwo mwana ntagenze gute ntazere cyangwa umwana akazera umubyeyi amwibarutse ntazere ibyiringiro rero ku banyarwanda ni ibi reka tusome amagambo ni kamwe by'Itorero nabashishikarije ibitabo yuko mugomba kuzabisoma ni bitabo byiza cyane volume ya kane page 87 ku cyiciro cya 8 cyitwa the testing process haranditsemo
ibyo ngitore muzingo wa kane harantsemo ibyiringiro ruko mikwanya Laodikia no gusobanukirwa neza uko Imana ibabona amen murumva ibyiringiro ruko mbidufite icyambe no gusobanukirwa neza uburyo Imana igenza gute itubona twe kwishima kwishima mvuga mu byumve twe kwiapresia twe kwinezererwa ngo tuvuge tuti twageze kuri bitwashoboye ibi oya ahubwo umuntu wese ashishikare kumenya uko Imana imubona iyo niyo byiringiro rukumi bya Laodikia kabiri bagasobanukirwa imiterere y'uburwayi bwabo twakoze ibyigisho n'atari ibintu bari bitatu byo kugenzura uburwayi bwa Laodikia umuntu yamaze kumenya iby'uburwayi bwe biramworoheye yuko imiti yose Imana yatanga umuntu yayakira kandi akakira agenje gute anezerewe haleluya ntibashyushye kandi bakonje bari mu cyeragati kandi bakaba ari kwihamiriza ko nta kindi kintu bakeneye uruvu burwayi dufite umuntu akeneye gusobanukirwa yuko umutima we urimo inarike umuntu akamenya ko umutima we urimo kamere mu gihe cyose umuntu akora ibintu biyobowe n'inarike umuntu umaze kwisobanukirwa yuko inarike ari kuyobora ukeneye gusanga Kristo kugira ngo akubyare bundi bushya turaza kubibona ku musozi w'ikigisho urukundo Imana ikunda itorero rero ntabwo rwagaragariye mu kuba Imana icyahera itorero gusa oya ahubwo rwanagaragariye mu kuba Imana itanga imiti ku burwayi dufite ntabwo tujye gusubira mu by'uburwayi twabyizemo ibyigisho bihagije utarabirebye agenda birebe ahubwo Imana igiye no kutwereka iby'imiti twari dutangiye umuti nimugoroba ejo bundi sarashize umvandimwe Paulin yatwigishije imiti ku Banyalodokiya nimugoroba twongeye kwiga umuti umwe mu buryo bwimbitse uyu munsi tujye kwiga imiti yombi isigaye mu buryo bwimbitse cyane Imana mu rukundo rwayo ikunda itorero Imana mu rukundo rwayo ikunda abantu bayo mu gihe cyanyuma bitwa Abanyalodokiya Imana duhaye n'imiti tugomba gukoresha iyi miti ni itatu umuti wa mbere twari tubonye ikanzu yera iyo ntago tuyigarukaho muri uyu munsi ko icyiciro cyaba kirekire cyane umuti wa kabiri ni izabu yatunganyijwe mu ruganda uwo muti tujye kureba umuti wa gatatu ni umuti wo gusiga ku maso amen none izabu yatunganyijwe mu ruganda ni iki izabu yatunganyijwe mu ruganda ni iki tugiye kwiga ndasaba buri muntu wese kugira ngo abere maso ubugingo bwe umuti watunganyijwe mu ruganda ni iki Abagalatiya 5:6 Abagalatiya 5:6 mwibuke yuko kimwe mu bibazo twabonye Laodikia ifite si uko ibuze imirimo ahubwo dukora imirimo ariko itewe n'impamvu mbi none bibiri tugiye yuko dukeneye izahabu yatunganyijwe mu ki mu ruganda kugira ngo twitwe ko dutunze ya mirimo yimbura mu maro ya mirimo ipfuye Imana idashima iyo ngikavaho ahubwo tukagura ku Mana izahabu itunganyijwe mu ruganda iyo zahabu igatuma twitwa abatunzi iyi zahabu ni yaranze Abagalatiya 5:6 muri Kristo Yesu gukebwa ntacyo kumaze cyangwa kudakebwa ahubwo ikigira icyo kimaze ni ukwizera kugenza gute gukorera mu rukundo amen muri Kristo uwamaze kugera muri Kristo uwamaze kwihana twabonye tugera muri Kristo ryari iyo twambitswe gukiranuka kwe abo twiganye mu gorora murabyibuka ndebe kuri comment abo twiganye murabyibuka muribuka ukuntu twabonye ukuntu tujya muri Kristo tujya muri Kristo byari tutaza kuvuga iby'urukundo rukorera tujya muri Kristo ryari tujya muri Kristo ryari ndifuza juste yuko tujya muri Kristo ryari iyo twamaze gusobanukirwa umunyacyaha bwacu twabwihannye bigenda bite kugira tujya muri Kristo Kevin atatuyambika ikanzu yo gukiranuka kwe nibyo ariko ayambika nde ariko twambika byagenze gutya tuyambara gute kubwo kwizera kubona abantu batinye gusubiza kubwo kwizera twabonye yuko Kristo atwambika ikanzu ye tukabagaragara muri bo tudafite gukiranuka guturuka muri twe cyangwa gukiranirwa kwacu ngo tukubarweho ahubwo tukabarwa gukiranuka kwa Kristo twari twize umwambaro wa Kristo cyangwa se umwambaro wo gukiranuka kwa Kristo nibyo turimo turareba hano nibyo turimo tureba mu Galatiya 5:6 batubwiye ngo muri Kristo gukebwa ntacyo kumaze wageze muri Kristo gukebwa ntacyo kumariye cyangwa kudakebwa ahubwo ikigira icyo kimaze ni ukwizera gukorera mu rukundo ukwizera gukorera mu rukundo niko kwitwa izahabu yatunganyijwe mu ruganda tugiye kukureba tugiye gukora mu buryo bw'imbitse kwizera gukorera mu rukundo kare tureba ibibazo Laodikia ifite si uko imirimo idahari tukamenye ko imirimo yacu ihari ariko ntabwo ituruka ku mutima w'urukundo dufite imirimo itewe n'impamvu ipfuye
bityo iyo mirimo no gari myiza imbere y'Imana igahita ihinduka ubushwambagara nibyo cyane rwose none rero niba twamaze kugira muri Kristo urukundo rwa Kristo Paul yavuze ngo rugenza gute rutangira kuduhata urwo rukundo rwa Kristo ruduhase ruduhata kugira imirimo myiza kintu nifuza ko cyumvikana urukundo rwa Kristo iyo twamaze kugira muri Kristo urukundo rwa Kristo rutwereka uburyo twababariwe ibyaha urukundo rwa Kristo rutwereka uburyo twaraba kurimbuka ariko Kristo akaba yatanze imungano y'ibyaha byacu urwo rukundo rwa Kristo urwo rukundo rurenze akora niyo vuze ngo urwo rukundo rurenze ko umuntu yaruvuga rusigara ruduhata none uko kwizera kwatumye twambara umwambaro wa Kristo please urwo rukundo twasobanukiwe Imana tugiriye urwo rukundo rutewe no kwizera rugenza gute rudusunikira gukora imirimo myiza amen kandi iyo mirimo iturutse mu rukundo itewe n'impamvu yo kwizera imbere y'Imana igashima Alleluya. Tujye gusoma amagambo aboneka mu gitabo cya Yakobo igice cya mbere 27. Yakobo 1:27 handitse isomo ritangaje. Turimo turareba urukundo cyangwa se izaba yatumijwe mu ruganda. Izaboniye Yakobo 1:27. Idini ritunganye kandi ritanduye imbere y'Imana Data twese ni iyi. Ni ugusura imfubyi n'abapfakazi imibabaro yabo no kwirinda kutanduzwa n'iby'isi. Amen. Umva izahabu yatunganyijwe mu ruganda. Umva urukundo rutewe no kwizera. Urukundo rujya gusura ifubye n'abapfakazi imibabaro yabo. Urukundo rutirebaho none rugatangira kureba kuki? Ku bandi. Urukundo rufasha ifubye n'abapfakazi. Urukundo rutangira kumva yuko umuntu yakwiga mu ibyo byose kubw'abandi. Kuko asobanukiwe ko na Kristo yaretse ibyo byose kubwe. None urukundo mu bantu b'Imana rurahari ntuce amateka urebeye ku bandi ahubwo yacurebeye kuri wowe ugaruka kuri mbere Timoteyo igice cya 6:17 kugeza ku 19 handitsemo wihanangirize abatunzi bo muri iki gihe mwibuke Laodikia iratakara umutunzi kanshyireho ndebe muri comment kuko ni byiza ko aya masomo yose ajyana Laodikia atakara abatunzi. Aha, murakoze cyane. Laodikia twirata ko turi abatunzi cyane rwose murakoze. Murakoze mwese ndi kubona mukurikiye. Laodikia irata ko ari abatunzi. None reka turebe icyo Bibiliya ivuga ku butunzi nyakuri. Turebe icyo birahita ubutunzi nyakuri buhwanye n'izaba yatunganyijwe mu ruganda. Pawulo yandikiye Timoteyo mu itorero ryo hambere ati: "Wihanangirize abatunzi bo muri iki gihe, abo bari mu gihe cye, kugira ngo be kwibona cyangwa kwiringira ubutunzi butari ubwo kwizigirwa. Ahubwo biringira Imana iduha byose itimana ngo tubinezererwe kandi bakora ibyiza babe abatunzi ku mirimo myiza." None ikibazo batangira abatunzi mu by'iki gihe ni abatunzi ariko murabona yuko nibatangira kutireba nibatangira gukora imirimo myiza itewe n'urukundo urukundo sobanukiwe n'icyo Kristo yabakoreye abantu biravuze ngo nibwo bazabona guhinduka abatunzi ku mirimo myiza babe abanyabuntu bakunda gutanga bibikira ubutunzi buzaba urufatiro rwiza mu gihe kizaza kugira ngo babone uko basingira ubugingo nyakuri. Amen. Murabona yuko umuntu utarabyawe bwa kabiri ibyo akora byose imbere y'Imana biba ari ze ariko ubona ko nanone umuntu wavutse bwa kabiri umuntu wambaye gukiranuka kwa Kristo cyangwa se tujya dukesha imvugo zitandukanye uwababariwe uwihane uwizeye uwatsindishirijwe amazina yose twabyita uwo muntu murabona yuko asabwa noneho ahinduka umutunzi ryari ntahinduka umutunzi bitewe n'ibyo arimo arakira ahubwo ahinduka umutunzi bitewe n'ibyo urukundo rwa Kristo ruri kumuhatira kugenza gute kumarira abandi ntabwo ari umutunzi bwo kwakira ahubwo ni umutunzi bwo kugenza gute bwo gutanga ibintu birikumvikana tukumva izaba yatunganyijwe mu ruganda cyangwa se icyitwa urukundo kwizera gukora mu rukundo ntabwo ari ukwizera kudafite imirimo ni ukwizera gufite imirimo yose yuzuye mu rukundo. Tujye gusoma amagambo yateye ikibazo Martin Luther ubwo yigaga ibyo gutsindishwa n'ubwo kwizera. Umuvandimwe Paul yadusomeye amagambo ari mu gitabo cy'intambara ikomeye. Martin Luther yakundaga kwiga Bibiliya cyane. Birababaje ko abitwa protestant ari bo mu minsi y'imperuka dusigaye turangwa n'imiziki, indirimbo, abakabije bakongeraho ibihe byinshi byo gusenga umwanya muremure. Ariko ijambo ry'Imana rikagira umwanya muke nyamara batangije ubuprotestani bose
bari abantu barangwaga no gusenga bose bavuga bakagera bari abantu barangwaga no gusenga noneho ageze ku gitabo cyo muri Yakobo ariko kiga cyamuteye ikibazo yasanze ibyo Pawulo yanditse bitandukanye n'ibyo Yakobo yanditse mwari magambo Pawulo yagiye yandika yuko tudatsindishizwa n'imirimo dutsinjwa n'ubwo kugenza gute kubwo kwizera ariko Yakobo akandika yuko dukizwa n'imirimo ibyo biranditse textuellement tujye kubisoma none bimutera ikibazo cyane aribaza ko agakiza ari akubuntu ko agakiza ari tukabona bwo kwizera kuki Yakobo yanditse ibingibi yaje kujya kuri conclusion nziza cyane nanjye namwe dukeneye kugera umwanzuro mwiza cyane umwanzuro yageze n'uwo n'umwanzuro uvuga ngo dukizwa n'ubuntu kubwo kwizera nta biruhare imirimo ibigezemo ariko iyo tumaze gukizwa iyo tumaze gukizwa ntawe duhatire gukora imirimo myiza ahubwo uwo twakiriye birahagije kugira ngo atume dukora imirimo myiza Yakobo igice cya kabiri umurongo wa gatanu handitse ngo iki igice cya kabiri Yakobo igice cya kabiri umurongo wa gatanu haranditse ngo Yakobo igice cya kabiri umurongo wa gatanu haranditse ngo nimwumve bene data bakundwa mbese Imana ntiyabatoranyirije abakene mu by'iyi si ngo babe abari bo batunze mu byo kwizera baragwe ubwami yasezeranyije abayikunda ni ikibazo Yakobo yabazaga nimwumve bene data bakuru mbese Imana ntiyatoranyije abakene mu by'iyi si ngo babe abari bo batunze mu byo kwizera baragwe ubwami yasezeranyije abayikunda abangaba ni iki gituma bahinduka abatunzi mu byo kwizera murongo wa cumi na kane ntabwo ari abantu bafite kwizera ku mirimo cyangwa ku munwa ahubwo ari abantu bafite kwizera kutarangirira ku munwa ahubwo bigaragarira mu bikorwa baranditse mbese bene data byavura iki niba umuntu avuga yuko afite kwizera nyamara akaba ari nta mirimo akora kwizera kujyana n'imirimo itewe cyangwa se isunikiwe n'iki n'urukundo bene data uko kwizera kwabasha kumukiza cyangwa se hagira mwene data w'umugabo cyangwa umugore wambaye ubusa kandi akaba abuze ibyo kurya by'iminsi yose maze umwe muri mwe akamubwira ati genda amahoro ususuruke uhage ariko nimumuhe ibyo umubiri ukennye ese ibyo bintu byavura iki muramutse avuze atumva afite kwizera afite urukundo none mwene data dusengana yambaye ubusa mwene data dusengana ntabwo afite ibyo kurya ku bw'ibyo ngaho ndamubwiye ngo nagende asusurukirwe agubwe neza ese uko kwizera tuvuga ko twaba dufite kwa Mariya Yakobo asubiza ngo ntabwo arandika ngo uko niko no kwizera iyo kudafite imirimo ahubwo kuri konyine kuba gupfuye none ikibazo Yakobo yaba ari kwigisha ibinyuranye n'ibyo Pawulo yabwirije ikibazo ni oya ahubwo Pawulo yanditse inzandiko zerekana icyo Imana ishaka ku muntu utarakira agakiza Yakobo yandika icyo Imana ishaka ku muntu amaze kwakira iki agakiza murumva ukuri biriya yuzuza Pawulo yatsinze ku mugabane umwe mu gihe runaka kuko no mu kindi gihe na Pawulo yabyanditse neza ariko mu gihe runaka cyane cyane mu gihe kinini Pawulo yagaragazaga icyo umuntu utarakizwa asabwa utarakizwa ntasabwa imirimo utarakizwa asabwa kwizera asabwa kwihana kandi akakira impongano y'ibyaha bye kubwo kugenza gute kubwo kwizera ariko Yakobo wari kwandikira abagenje gute abakijijwe bafite kwizera ariko kwizera kwaba kuri ku minwa yabo kwizera kwabo kutarimo kurakorera mu rukundo kugira ngo bagire icyitwa ubutunzi cyangwa se izaba yatunganyije mu ruganda iyo zahabu ni imirimo y'urukundo itewe no kwizera ahari arakomeza ati ahari umuntu yazavuga ati weho ufite kwizera jyeweho mfite imirimo nyereka kwizera kwawe kutagira imirimo nanjye ndakwereka kwizera kwanjye ugaragazwa n'imirimo yanjye wizera ko Imana ari imwe rukumbi ibyo ni byiza ariko abadayimoni nabo bagenza gute barabyizera bagahinda imishyitsi none kababaza abadayimoni nabo barizera cyane birutuye ko bizera kuki biriya ivuze yuko abadayimoni bizera ni uko kwizera kwabo ntacyo kwabahinduriye ntibashobora guhinduka abadayimoni bahinduka uwababwiriza akabakorera amavuna akabaha n'ibitabo by'umwuka w'ubuhanuzi na za bibiliya abadayimoni bahinduka yego hari umuntu n'umwe mwasomye watewe na dayimoni akamutera gukora imirimo myiza ishingiye ku rukundo cyangwa ubwo abatewe na dayimoni bose tuzi mu ijambo ry'imana yabateraga ibintu bibi dayimoni arizera ku munwa yizera ko imana ari imwe rukumbi yizera yuko iriho hari ibyo atashobora guhindura ariko kwizera kwatuma muri we ahinduka uko nguko avuga ko kutagenza gute kudashoboka umuntu
ntabwo akizwa no kwizera kw'amagambo gusa nicyo yakoba arimo arigisha kandi kabiri umuntu akizwa n'imirimo akora myiza oya ahubwo umuntu akizwa no kwizera wongeyeho imirimo oya nabyo si byo yakoba ari kwigisha ahubwo yakoba ari kwigisha iki yakoba ari kwigisha umuntu akizwa no kwizera gukora birumvikanye uku niko kwizera gutandukanye n'uko abadayimoni bose reka dufate ingero byibura nk'iya eshatu cyangwa enye urugero rwa mbere mose yizeraga uwiteka turebe abantu bakeya baboneka mu gitabo cy'abahebureyi 11 mose yizeraga uwiteka cyane rwose none kwizera kwa mose kwarangiye amagambo gusa cyangwa kwarangiye ashyize no mu bikorwa by'imana yavugaga yashyiraga mu bikorwa by'imana agenje gute yavuze iyo avuga ngo nizere uwiteka ntave muri egiputa uyu munsi tuba tumusoma mu ntwari zo kwizera muri bibiliya nicyo yakoba ari kwigisha ko ari kwigisha ko kwizera gusoza gushyize mu bikorwa by'imana agenje gute yavuze nowa iyo avuga ngo nizere imana nizere yuko imvura izagwa ariko ntiyubake inkuge nowa uyu munsi tuba tumusoma mu ntwari zo kwizera yego oya nowa yizeye ibyo uwiteka yavuze birangira bishyize no mu kintu no mu bikorwa aburahamu iyo yizeye uwiteka tuva nizeye ko umwana azaza ariko ntajye kuryamana n'umugore we umwana yari kuzabona aho aturuka nubwo arashaje amaze imyaka ijana ariko baragegera umugore we barabonana maze umugore aratwite murumva yuko kwizera gukorera mu rukundo ni ukwizera kujya gushyira mu bikorwa by'imana agenje gute yavuze umuntu atabihatiwe ahubwo ari uko urukundo rwa kristo ruri kugenza gute ruri kumuhata reka mbahe ingero nkeya zigaragara hari abantu hano nzi nubwo ejo bundi narabibonye narabashimire ntacyo bitwaye hari abantu bamwe nzi abandi sinabazi bibwiriza bakumva muri bo urukundo rwa kristo rurabahasa bakumva bagomba gufasha abantu kubera ko ibyo bya korona byaje umuntu akajya kubona akabona afashije mugenzi we amuha ibyo kurya undi akoze ibintu runaka abitewe n'urukundo atazajya kubimurikamo atazajya gutanga ibimuriko itorero tuzabimushimira nta kintu kimwe kera cyirabura abite cy'inyungu azavana muri ibyo bintu yakoze barahari cyane barahari imana ibaha umugisha hari abandi bo bagira urukundo rwa kristo bakavuga bati turumva yuko umurimo w'imana ukeneye ubufasha umva nta muntu umwe wasabye ujya mubibona umuntu akagira gutya ukabona rwose afashe inkunga ntoya cyangwa n'ibitewe n'ubushobozi bwe ukabona aguhaye inkunga ati ndifuza ko iyo nkunga yazakora umurimo w'imana rwose numvise mutima wanjye mpatiwe kugira ikintu ntanga umurimo w'imana barahari imana nabo ibaha umugisha murumva icyo nicyo cyitwa urukundo kwizera gukorwa mu gukora mu rukundo urukundo rwa kristo niba rufite ikintu ruguhatiye rukumva ukumva urimo uragusunika ngo gira ikintu ukora urwo rukundo iyo ruguhase icyo cyitwa icyo guhindura umutunzi ni ukuvuga ngo nturi umutunzi kubw'ibyo wakiriye ahubwo uri umutunzi kubw'ibyo wagenje gute watanze niyo mpamvu yesu yavuze ngo gutanga guhesha umugisha kuruta kugenza gute guhabwa utarakira ubuntu bwa kristo iteka aba ashaka ibimwungura ntabwo yitangira abandi ariko wakira urukundo rwa kristo ashaka kwitangira abandi kuko na kristo yagenje gute nk'uko na kristo yabitangiye ikintu cyo yakubo rero arimo arigisha reka hano tukijye imuzi turebe ibyo paulo n'ibyo yakubo yabivuzeho igituma umuntu ahinduka umutunzi mu by'imana yakubo 2:20-24 wa muntu utagira umumaro we ntuzi yuko kwizera kutagira imirimo ari imfabusa mbese sogokuruza aburahamu ntiyatsindishijwe n'imirimo ubwo yatangaga isaka umwana we ngo atambwe ku gicaniro murumva si uko yakobo ari kuvuga ko aburahamu yatsindishijwe n'imirimo abagaragaza yuko kwizera kwe n'urukundo yakundaga imana byatumye kwima imana umwana atabishobora si byo umuntu utuye hano afite umwana mutoya mwiza pe ariko nari ndimo ndi kumukinisha ndi kumutera ndi kumubwira nti ubungubu imana izamereza umwana ryari koko ndamubwira niba iwawe ufite abana babiri cyangwa batatu bagusabye uyu nguyu ukamuha ariko nzi ko atamumpa kandi ari inshuti yanjye ntiyamumpa kubera iki kubera ko urukundo yumva akunze umwana we nubwo nanjye ankunda yumva urukundo akunze umwana we rudahwanye n'urwo ankunda se si byo nibyo cyane rwose ariko mwumve aburahamu urukundo yakundaga imana icya mbere yizeye imana mu mazi no gukiranuka ariko urukundo yakundaga imana rwatumye imana imusabye n'umwana yabonye ashaje yabonye akuze atamwima imana maze urwo rukundo rutuma agenza gute atanga
ibyo ni ngo byatumye yitwa inshuti y'Imana reka tubise muri bibiri ubonye ko kwizera kwafatanyije n'imirimo ye kandi ko kwizera kwatunganyijwe rwose n'imirimo ye nicyo cyatumye ibyanditswe bisohora bya bindi bivuga ngo Aburahamu yizeye Imana bimubarizwa no gukiranuka yitwa inshuti y'Imana sinzi niba uri kumva icyitwa kwizera gukora mu rukundo ntabwo Imana ishaka ko tugira kwizera kw'amagambo oya Imana ishaka ko tuyizera twamara kwizera urukundo Imana dukunze yagaragaje mu kuduha Kristo twakiriye rugatuma natwe twitangira abandi rugatuma dukora imirimo myiza yose ariko iyo mirimo tutayishitezeho agakiza ahubwo tugakora iyo mirimo kuko dusobanukiwe icyo Kristo yagenje gute yadukoreye uyu muntu ni uzakora umurimo w'Imana mukabonara witangira ntatange 10% cyangwa se kimwe cya 10 ahubwo ukabona yirundiriye mu murimo w'iki w'Imana nuko abasobanukiwe icyo Kristo yagenje gute yamukoreye urwo rukundo Kristo yamukunze nawe akarukunda abandi banyabyaha tujye gusoma ayo magambo mu gitabo cyitwa Utomgatoranyije reka tusome ayo magambo kandi uva tuyavuzeho byinshi wenda tuba tunayavaho tujye ku yindi ngingo cyangwa ku wundi muti imashaka guhabanyanga badukire Utomgatoranyije volume ya mbere igice cya 62 cyitwa abatsindishijwe bwo kwizera Utomgatoranyije umuzingo wa mbere chapitre ya 62 cyitwa abatsindishijwe bwo kwizera handitse amagambo meza cyane agaravuga ngo ubuntu ni neza cyangwa kugirwa neza tutakwiriye siko bimeze umuntu akugira ubuntu ntago ari byo ukwiriye ntago ari ibintu uzajya kureklama yemwe nani cyo usezeranye gutura abasezerana gutura ibintu ni indurugensiya umuntu akavuga ati nzatanga ibi kugira ngo mbone ibi ariko ubuntu bw'Imana ibyo byose bugukura ni neza Imana tugira tutari tubikwiriye ntani cyo turi bwiture ngo nitumara kwibutugira ngo turaza kuguhikyoya uyu muntu atsindishijwe bwo gucungurwa kubonerwa muri Kristo Yesu uhagaze mu rukiko rwo mu ijuru nk'icungu n'umwishingizi w'umunyabyaha ariko nubwo umuntu atsindishijwe kubw'ibyo Kristo yakoze nta mudendezi uyu muntu afite bwo gukiranirwa amagambo yasubiremo Imana idukiza kubw'ubuntu bwayo kandi ubwo buntu ntabwo itutubwira ngo kuko nabakijije mukora ibi oya ntabwo Imana ariko ikora ntabwo dukiza ngo itutubwira ngo nubahaye iri tegeko ry'ibyo mugomba gukora oya aho kidukijije ibigira ngo irebe yuko twasobanukiwe nako gakiza duhaye kubw'ibi ntabwo iduha umudendezo wo kugira ngo dukirane ahubwo bigenda gute kwizera kwa kwizera kwatumye twakira gakiza kwizera ngo gukore mu rukundo kandi ugahita gutunganya ubugingo murumva kwa kwizera kwa kwizera kutwambika gukiranuka kwa Kristo yuko gukomeza umurimo uku kwizera ngo kuranakura niko banditse baratse kwizera kurakura kukagira umwumba w'ururabo hanyuma ururabo rukabumbura nyuma rukazatanga umusaruro w'urubuto rw'igiciro harya icyo uwiteka yashatse ku giti cy'umutima akakibura ni iki ni imbuto ariko murumva yuko ufite kwizera kuzima kwa kwizera kurakomeza ugakura muri we kugeza ubwo utangiye kubyara iki imbuto izo mbuto bajya kuvuga izo arizo aho kwizera kuri imirimo myiza igenza gute iraboneka amen abarwayi barasurwa abakene barafashwa imfubyi n'abapfakazi ntibirengagizwa abambaye ubusa barambikwa abashonje baragaburirwa Kristo yagendaga akora neza kandi abantu bomatanye nawe bakunda abana b'Imana ubugwaneza n'ukuri biyobora intambwe zawe amen umva icyitwa izahabu yatunganyijwe mu ruganda ituma twitwa abatunzi ntabwo duhinduka abatunzi kubw'ibyo twavanye mu bandi ahubwo duhinduka abatunzi kubw'ibyo twagenje gute twatanze kandi twagira umumaro abandi haleluya se uyu muti urumvikanye tujye ku wundi uyu muti urumvikanye tujye ku wundi sinifuza ko tuva utumvika Imana ntidufashe ntidusobanukiwe neza ikitwa izaba yatunganyijwe mu ruganda uko iyi zahabu irushaho kugenda ikoreshwa inyuzwa mu biro cyane niko irushaho kugenda igaragara kandi igira agaciro kenshi uko umuntu arushaho kugenda agira umumaro abandi uko umuntu ushitangira abandi uko urukundo rwa Kristo umuntu arwiga niko umuntu agenda yunguka ubuntu bwa Kristo kandi kwakuzera kwe kugenda gute kugenda gukura amen reka noneho tujye ku muti wo gusiga ku maso uyu muti wo gusiga ku maso ni uwuhe umuti wo gusiga ku maso ugaragaza mu byahishuwe igice cya 3 ni uwuhe akenshi Yesu yagiye yita abafarisayo yuko ari impumyi nibyo cyangwa sibyo waba wibaza impamvu ki
Yesu yabitaga impumyi. Kuki Yesu yitaga abafarisayo impumyi? Reka tube Matayo 15:14. Matayo 15:14, Yesu yise abafarisayo impumyi. Inshuro nyinshi tujye kureba nkeya muri zo. Matayo 15:14, sorry. Matayo 15:14 cyangwa nimubareke nabarandata impumyi kandi abo bahumye. Ariko impumyi iranga se izindi zombi zigenza gute? Zombi zigwa mu rwobo. Kuki Yesu yakunze kwita abafarisayo impumyi? Impamvu nuko batari bafite umuti wo gusiga ku maso. Amaso yabo yaragenje gute? Amaso yabo yarahumye. Ntabwo se babeshye. Aya yibigaragara rerebaga, ariko amaso y'umutima ashobora gutandukanya ikibi n'icyiza yaragenje gute? Yarahumye. Uyu muti wo gusiga ku maso ni ubwenge cyangwa ni ubushobozi Imana iha umuntu bwo gutandukanya ikibi n'icyiza. Abafarisayo ntabyo bari bafite. Kandi muri iki gihe giheruka byo tujye kubireba, uyu muti wo gusiga ku maso ni umwuka w'ubuhanuzi. Murakurikiye? Uyu muti wo gusiga ku maso muri iki gihe cyacu ni umwuka w'iki? Bisubiremo. Ni ubushobozi bwo gutandukanya ikibi n'icyiza. Ubwo bushobozi bwo gutandukanya ikibi n'icyiza, njye namwe Imana wudushyire mu mwuka w'ubuhanuzi. Kubera iki? Kuko mwuka w'ubuhanuzi ni uhayishe ibyo njyewe namwe tutagomba kudefinisa. Kuko njye mbishaka na definisa nti okay, kwambara ikoti ry'umukara ni bibi. Uyu mushiki wanjye turi hamwe hano mu iteraniro n'umutware we cyangwa n'abandi bavandimwe bakavuga bati oya, kwambara ikoti ry'umukara kuri twe ni byiza. Si byo? Bityo umuntu wese ari kuzishyiraho ikibi n'icyiza. Twebwe abo mu minsi y'imperuka, Imana yashyize uyu muti wo gutandukanya ikibi n'icyiza mu kabantu. Ndaza kubasomera amagambo mu gitabo cyitwa Ibambe ry'Itorero. Ndaza kubasomera. Yesu inshuro zirenga makumyabiri, muri Matayo makumyabiri na gatatu, muzasome icyo gice cyose. Matayo makumyabiri na gatatu, inshuro zirenga eshanu, Yesu zose yagiye yita abafarisayo ngo mwa mpumyi mwe. Kandi abagabatukaga nuko bari impumyi koko. Muri Yohani igice cya cyenda batubwira amateka y'umuntu wavutse ari impumyi. Ariko uyu muntu agiranye isano na Yesu yakomeje gutaka yifuza ubuntu bwa Kristo. Yesu aramuhumura. Amaze kumuhumura, nubwo isomo ejo bundi barikoresheje nabi cyane, basobanura kuri radiyo mumbabarire ntihagire ubikomeretsa, bati Yesu ngo kuba yarafashe uyu muntu w'impumyi ngo agatoba konda akamucisha mu maso biriya bihwanye no gukoresha urukingo. Kambabwire kugoreka ijambo ry'Imana ni ikibazo gikomeye. Icyondo n'amacandwe ko ari ibintu karemano bifite isano n'ahantu bihuriye n'ibintu byakorewe muri laboratwari. Ntabwo ngiye gushyira ku matere kuri ibyo ka tubyihoreye. Muri Yohani igice cya cyenda harimo amateka y'umuntu wavutse ari impumyi. Uyu muntu amaze guhumuka, Yesu yabwiye uyu muntu ati najya nereka abatambyi. Abo batambyi cyangwa abafarisayo barebye uyu muntu bibatera ikibazo, batumaho n'umuryango we. Sinjye kubasoma kugira ngo tuganye umwanya. Yesu arangije yindukira abatambyi kubera ko yabonye yuko banze kwakira uyu muntu. Yesu arababwira yuko abarebye babonaga cyo abarimo. Yesu arababwira ati kuko mudafitanye isano nanjye mwe muri impumyi. Yibe mwarebaga ntimuba mukora ibyaha nk'ibyo mukora. Ariko ubwo muri kwiyamiriza ngo murabona icyaha cyanjye gihoraho iteka, muri impumyi zihamiriza ko mubona, bivuze ngo icyaha cyanjye gihoraho iteka. Mwumve n'igihe cyo cyose cya Lodoki. Ariko uwari impumyi wakire Yesu, Yesu yaramuhumuye, uyu muntu agenza gute? Arabona. Icyazanye Yesu ni ukugira ngo njye namwe aduhe ubushobozi bwo kugira amaso abona. Yaje kugira ngo akore imirimo ya Satani. Icyazanye Yesu nta kindi. Reka tusomere hano igice cya cyenda. Yesu yaje kugira ngo tubone. Tujyane umwe nawe tubone. Yohani 9:39. Haranditse ngo Yesu aravuga ati nazaga muri isi no guca amateka ngo abatabona barebe n'ababona bahume. Akurikiye. Icyazanye Yesu ni ukugira ngo twege abari mu mitugenze gute tubone. Umwe mu bantu wahuye na Yesu atarazi ko ari impumyi, ariko agasobanukirwa ubuhumyi bwe, kuko nawe yari ameze nk'abafarisayo. Abafarisayo ntabwo bemereye Yesu ko bahumye. Iyo bemera ko bahumye, yari kubahumura. Amen. Ariko ko bamwemereye yuko badahumye, bari bahumye, ariko bamwangira neza kumwemera ko bahumye.
reka dufate urugero ku muntu umwe wari barahumye uyu muntu yitwa Sawuli cyangwa se Pawulo mbere yuko Pawulo ahinduka yari Sawuli Sawuli yari icyitegererezo cy'abanyalawodokiya kubera iki Sawuli yari ahumye atazi ko ahumye ese mbere akiri Sawuli twese amateke turayazi akiri Sawuli munsubize muri comment kanzenye muri comment ndebe ko muri bumwe mwihangane munsubize Sawuli akiri Sawuli yari azi ko ahumye oya rwose mwese murabimora ntabwo yari azi ko ahumye none se amaze guhura na Kristo yamenye ko mbere yari ahumye cyane rwose amaze guhura na Kristo nibyo byamusobanuriye none ko burya cyagiye mbere hose yari yagenje gute yari ahumye ibyo yakoraga mu buhumyi byari biteye isoni nicyo Yesu avuze muri Yohana 9:39 ngo naje kugira ngo abahumye bagenze gute bahumye si uko Pawulo amaso yari ahumye bigaragara oya ahubwo amaso yararebaga ariko y'umutima yari ahumye Pawulo yakoraga imirimo runaka yarwanaga ishyaka runaka ariko yabiterwaga n'ubuhumyi ntabwo yarebaga ntabwo yareberaga ibintu muri lensi Imana ibireberamo Pawulo ni icyitegererezo cya Laodikiya Pawulo yibwiraga yuko ari umutunzi atarahura na Kristo yibwiraga yuko ari umutunzi cyane rwose yumvaga yuko atunze hari uwari kumubwira ngo Pawulo uri umukene uri umutindi wo kubabarirwa ngo Pawulo abyemere atarahura na Kristo wari kumubwira ngo arakenye Pawulo ari kubyemera hari uwari niyo umuntu aza ari umubwiriza umeze ute ninde mubwiriza ari kwihanisha Pawulo akavuga ati nyamara Pawulo ukeneye kwakira ubuntu bwa Kristo kiriya gihe mbere kubona na Kristo ari kubyemera ariko amaze guhura na Kristo yaje kumenya yuko ari umunyantege nke ari umukene yaje kumenya yuko nawe afite ibyo akeneye mu ijambo ry'Imana cyane rwose reka turebe ubuhamya Pawulo bwe yitangira Wa Filipi 3:6-6 haranditse ngo kuko twebwe turi abakebwe gukebwa kwiza abasenga mu buryo bw'umwuka w'Imana tukishimira Kristo Yesu ntitwiringire iby'umubiri nubwo njyeweho nabasha kubyiringira niba hari undi wese wibwira ko afite impamvu imutera kwiringira umubiri njyeweho Pawulo namurusha dore nakebwe ku munsi wa munani ndiwo mu bwoko bw'Abisirayeli ndiwo umuryango w'Ababenyamini ndi umuheburayo w'Abaheburayo ndi umufarisayo ku by'amategeko kuba ndi umufarisayo mu yandi magambo ahamije ko nawe yari impumyi mbere ko abona na Kristo yego ahamije ko yari umukene cyane ahamije ko yari yambaye ubusa cyane ubwo twabonye ko abafarisayo ni icyitegererezo cy'abadivantiste muri iyi minsi mbere ko cyari icyitegererezo cya Laodikiya none se haba hari ibyiringiro ku mudivantiste by'uko yahinduka bigashoboka birahari igisubizo ngiki imbere yanyu cyane rwose ibyinyo birahari kuko na Sawuli yagenje gute yarahindutse haleluya niba njye namwe tubonye ko Pawulo yari impumyi Pawulo akitwa Sawuli akaba yari umukene mu byamuka kugeza ubwo niyo umutima wari unangiye kugeza ubwo umuntu yamwumvishe ibintu ntabyumva ariko se Sawuli yarahindutse birashoboka ubwo Sawuli yahindutse bigashoboka nanjye nawe abadivantiste mu minsi y'imperuka inama y'umugabo wo guhamya iyi miti Imana ihereza Laodikiya ni icyitegererezo cy'uko gushobora guhinduka bigenza gute birashoboka amen reka dukomeze dusome tubone na Pawulo ukuntu yaje guhinduka ku by'ishyaka narenganyaga itorero ku byo gukiranuka kuzanwa n'amategeko nari inyangamugayo nyamara ibyari ndamuyanjye nabitekereje ko ari igihomboko bwa Kristo ibintu byose agenje gute yarabiretse ndetse n'ibintu byose mbitekereza ko ari igihomboko bw'ubutunzi butagira akagero ari bwo kumenya Kristo Yesu ku bw'uwo ku bwa Kristo nahombye ibyanjye byose ndetse mbitekereza ko ari amase amazira ntoki niko mu kinyarwanda muri Bibiliya y'umwimere babyanditse kugira ngo ndonye Kristo kandi mboneke ko ndi muri we ntafite gukiranuka kwanjye kuva mu mategeko ahubwo mfite gukiranuka kuzanwa no kwizera Kristo ariko gukiranuka kuva ku Mana guheshwa no kwizera haleluya turimo turabona yuko Pawulo yitangiye ubuhamya yuko guhinduka bishoboka yitangiye ubuhamya yuko nawe yageze aho abeshwaho no kwizera kandi kwizera kukaba ari kwizera gukora mu rukundo kandi kwizera kukaba gukora mu tegeko gutandukanya ikibi n'icyiza nk'umuti wo gusiga ku maso cyane rwose reka tume amagambo aboneka mu by'itorero kugira ngo turebe mu ncamake iyi miti itatu Imana iri guha Laodikiya
kandi aho tugiye gusoreza iyi miti itatu imana iri guha Laodikiya ni iki iyi miti itatu imana iri guha Laodikiya ni iki yamwe bitorero umuzingo wa kane kadushake umusozo icyiciro cya munani cyitwa the testing process kuri page ya 88 wambuka ugana kuri page ya 89 yamwe bitorero amagambo nanze kugashyira mu kinyarwanda kugira ngo tuyasome mu merero wayo ndayasemura mu kanwa gutya ndimo ndavuga ariko abumva icyongereza barashaka kuyumvira mu murongo mwiza kuturusha aranditse ngaya ayo magambo bagiye kutubwira iriya miti itatu imana irimo iratanga kandi niba Pawulo yarahindutse ni igitegerezo cyiza cy'uko nanjye nawe guhinduka byageza gute bizashoboka twemere iyi nama imana itanga tuyihindure yacu kugira ngo Kristo aduhindure inama y'umugabo wo guhamya w'ukuri wo kumuguraho izaba yatumije mu ruganda n'imyambaro yera n'umuti wo gusiga ku maso umugabo umuhamya w'ukuri aratugira inama yo kumuguraho izaba yatumije mu ruganda n'imyenda yera n'umuti wo gusiga ku maso iyi miti itatu bagiye kutubwira yari uwa mbere izaba yatumije mu ruganda hano ishushanya yatunganyije mu muriro ishushanya kwizera n'urukundo none muri biriya twasanze yuko koko kwizera gukora mu rukundo ariyo zaba yatunganyije mu ruganda cyane rwose ukabisomye wa Filipino bagaratiye kabiri iyi zaba yatunganyije mu ruganda ituma umutima ukira ituma umutima ukungahara it makes the heart rich ntabwo buryo umuntu akizwa n'ibyo yakira ahubwo umuntu akizwa n'ibyo agenza gute atanga uzari ufite urukundo rwinshi mu mutima ukarutanga niko rugenda rukura muri wowe uzari ufite kwizera kwinshi ukagenda urushaho kwizera Imana no mu bikomeye niko kugenda kugenza gute gukura kubera iki uyu mutima ukura cyangwa se ubu kwizera n'urukundo nuko byatunganyijwe rwose byarageragejwe kugeza ubwo bisigara bitungana amen umuti wa kabiri cyangwa inama ya kabiri Imana izaba nyarodokia ni iki n'imyambaro yera iyi myambaro yera ni imico itunganye the purity of character ni imico itunganye is the righteousness of Christ ni ugukiranuka kwa Kristo Imana iha umunyabyaha amen uyu mwambaro ni umwambaro watunganyirijwe mu ijuru hari ugeze abaza iki kibazo ati ese koko ikanzu ya Kristo haba hari ahantu yerekana yuko ikanzu ya Kristo itagira guteranyirizo yego muzasome mu gitabo cyitwa cyitwa imigani ya Kristo chapitre 24 niba nibuka neza avuga iby'ubuka bw'umwana w'umwana uyo muntu wabashije ikibazo azasome chapitre bazavugamo yuko ikanzu ya Kristo ntiyagira guteranyirizo yari ikanzu yadodewe mu ijuru uwo ni umuti wa kabiri duhamagarirwa kwambara cyangwa se duhamagarwa kugura kuri Kristo uwa gatatu umuti wa gatatu cyangwa se inama ya gatatu tugomba kugura kuri Kristo the eye salve umuti wo gusiga ku maso the eye salve waranze uyu muti wo gusiga ku maso ni ubwenge n'ubuntu bidushoboza gutandukanya ikibi n'icyiza uyu munsi hari abantu b'abakristo ariko batazi gutandukanya ikibi n'icyiza cyane rwose abo nta muti bafite amaso yabo aracyahoma dukeneye kugira ubuntu dukeneye gutandukanya tukareba tuti ariko se kirwo kiri kwitwa icyiza cyane ko misi imeruka yaravuze ngo mu misi imeruka ibibi bizitwa iki ibyiza n'ibyiza byitwa iki ibibi urumva bizasaba umuntu wavanye kuri Kristo umuti wo gusiga ku maso niwe uzabasha gutandukanya ibintu nubwo baba ari abayobozi b'itorero nubwo baba ari ababwiriza hari ibintu bazita ko ari byiza kandi imbere y'Imana bisigari ari bibi umuntu ufite umuti wo gusiga ku maso wenyine nujye kuzajya bitandukanya avuge ngo nubwo ikintu bagisigiriza gute njyewe nakibonye miki abashe gutandukanya ikibi n'iki n'ikiza kabiri kandi uyu muti wo gusiga ku maso ni ubushobozi butuma ni ubwenge n'ubuntu bidushoboza gutandukanya icyaha gusobanukirwa n'icyaha Imana yahaye itorero ryayo amaso kandi Imana isaba iri toro ryayo yuko byagira ubwenge kugira ngo ribashe kureba neza reka amagambo yose mu cyongereza
God has given his church eyes, which he required them to anoint with wisdom. Imana yahaye itorero ryayo amaso. Murumva ko itorero ryayo rifite iki? Amaso. Ubwo twavuye ku muntu ku giti cye tugatse ku itorero. Imana yahaye itorero ryayo amaso. Kandi ayo maso, Imana yabasabye yuko bayanointinga, bayasiga, bakayasigaho ayo mavuta kugira ngo babashe kureba neza, bagire ubwenge. Kugira ngo ubwenge bubatere kureba neza. But many, amagambo y'umutuku, ariko abenshi mu itorero, would put out the eyes of the church if they could. Niba ngombwa bwa amaso y'itorero bazanayanogoramo. For they will not have their deeds come to the light. Ko bazaba badashaka yuko ibikorwa byabo bibi bishyirwa ahagaragara. Lest they should be reproved. The divine eye slave will impart cleanness. Breath. Yesu ashaka yuko tumugiraho uyu muti wo gusiga ku maso imyambaro yereza abitunganyije mu ruganda, kuko bavuze yuko niwe depositary, niwe ubitunze byose. Aravuga ngo buy of me, mungureho. Mwene magambo, birasaba kutirebaho, birasaba kujya kwigira kuri nde, kuri Kristo. Aya maso Imana yahaye itorero ni ayahe? Aya maso Imana yahaye itorero ni umwuka w'ubuhanuzi. Kuki Imana ivuze ngo benshi muri icyo gihe cy'ahazaza bazangwa yuko banogora ayo maso Imana yahaye itorero? Ni uko benshi bazangwa umwuka w'ubuhanuzi. Muri iki gihe umwuka w'ubuhanuzi benshi bo muri twe bamaze kuwanga kubera yuko ushyira ibyaha byabo ahagaragara cyangwa ntibawushaka. Umwuka w'ubuhanuzi ntabwo ugishaka. Abenshi ntidushaka kukiwemera, abenshi ntabwo tubishaka kubigenderamo. Ariko Imana ishimwe yuko abazemera irarika. Amen. Imana ishimwe yuko abazemera irarika hari isezerano. Hari isezerano yuko no kunesha bishoboka. Haleluya. Nkuko Pawulo wari ikitegerezo cyiza cyane cya Lodokiya yatsinze, ni nako Imana irigaragaza yuko natwe kunesha bigenza gute? Kunesha bishoboka. Kandi hari isezerano ry'abazanesha. Isezerano ni irihe? Ibyashyo 3:21. Handitse ngo, unesha nzamukisha nanjye ku ntebe yanjye y'ubwami, nkuko nanjye nanesheje nkicara na Data ku ntebe ye. Haleluya. Imana iragaragaza yuko muri Lodokiya njyewe nawe nitubishaka tuzanesha. Amen. Kandi kunesha dusabwa nkuko twabonye ni ukugura kuri Kristo. Murabona ko icyitegerezo ninde? Ni Kristo. Ni ugusanga Kristo tukamuguraho iyi miti itatu, tukamukuraho izi nama eshatu, tukamukuraho izahabu yatunganyije mu ruganda, ariko kwizera kwa murukundo twabonye kubyara imbuto, tukamuguraho imyambaro yera ku gukiranuka kwa Kristo yambika umunyabyaha wihanye, tukamuguraho n'umuti wo gusiga ku maso aribwo bwenge n'ubuntu n'ubushobozi bitubasha gutandukanya ikibi n'icyiza, kandi bihishurirwa mwuka w'ubuhanuzi Imana dusigiye muri kino gihe. Ese waba wifuza kuzanesha? Ese urifuza kwicara na Kristo ku ntebe ye? Ese urifuza kuzashimirwa uti nuko nuko mugaragu mwiza ukiranuka yinjira munezero wasobuja kuko wigiye kuri Kristo? Icyo usabwa ni kimwe, ni ugusabwa gukingura umutima wawe Kristo uhagaze ku rugi kugira ngo yinjire umutima wawe aguhindure icyaremwe gishya. Muri uyu mugoroba, muri aya masaha, Yesu aravuga ngo dore mpagaze ku rugi ndakomanga. Wowe ku giti cyawe, ntabwo ari kuvugana n'itsinda ry'abandi bantu. Wowe ku giti cyawe, niba wumvise ijwi ryanjye, kingura urugi ninjire iwawe dusangire. Niba icyo cyo cyifuzo cyawe ufite muri kano kanya, ndagusaba kugira ngo uce bugufi mu mutima, dufatanye ibisengesho byo kwiyegurira Imana. Mana yacu turagushimiye cyane, tugushimiye kwakira kwitanga kwacu. Icyumweru cyose wavuganye natwe, watweretse icyo dukeneyeho nk'ubwoko bwawe buriho mu gihe cya nyuma cya Lodokiya. Ntabwo duhisha ibyaha byacu, ntabwo duhisha intege nke zacu, ahubwo twatunguwe no gusanga uzi ibyacu kurenza uko tubizi. Nibyo twitaga byiza, tugushimiye kuba biciriye Uwiteka. Ntabwo turi imbere yawe turi kwijustifiya cyangwa se dushaka kugira ngo ibyiza byacu tubishakire amanota imbere yawe, ahubwo tugushimiye kuba bicyashye kugira ngo utume bundi bushya. Wakiye kwitanga kwacu Mana, tugushimiye ibyiringiro uremye imitima yacu by'uko nubwo imiterere yacu imeze nk'uko Pawulo yari ameze, ubwo mpindu icyaremwe gishya natwe tubasha kugira icyaremwe gishya. Ibanga n'ahandi rishingiye ni uko udakwiye kuguma hanze y'imitima yacu, ahubwo tukayigufungurira. Muri kano kanya mfatanyije n'abera bose bakurikije ikintu cy'ijuru n'abazagikurikira hanyuma, kugira ngo umuntu wese ufashe icyemezo akavuga ati igena naragukingira ni nyuma y'umutima wanjye kirahagije,
naramukinguriye umutima ndakwinginze ngo winjire uhindire bundi bushya mana wakiri ukwitanga k'uwo muntu nzi neza yuko ijambo ryawe ridashobora kuvugwa utazi ko hari umuntu muri bwihangane ubwo ijambo ryawe ribwe mitima yacu wakiri ukwitanga kwacu tugushimiye yuko wumvise gusenga kwacu kandi tugushimiye ko udusubije usaba imana itamu izina rya yesu